Abantu noneho bagikodesha, ni ukuri. Ariko aro ahubwo se wamubuze, wamuburiye? Niba data uzi ko inzu yanjye igiye gusenyuka kubera kubura abakiriya, ni ukuri. Imana we, Imana we, ewe Mana we, ni ukuri kw'Imana we, ntabwo abantu baheruka gukodesha, abaturage barimutse koko. Mana we, inzu yanjye igiye kuba kubera kubura abakiriya koko. Eba, ni ukuri, Mana we, Mana we. Aro. Alo. Umva. Yego. None nta muntu yomba ntashaka icumbi? Ahubwo ndi kumwe n'abajama ngo bari aha vuba. Barashaka inzu. Imana we, Imana iserebure we, Imana iserebure, ni ukuri, Imana iserebure. Imunsi munsi y'agano ku munara 0120. Ari ku muhanda kangahe? 80, 100,000. Turaje tagura. Tebuka, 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 jya kubyara abana we. Ategeye ndi bya wa mugabo. Wapi, jewe abantu, jewe landlord, uva nkubwire, inzira hari meza. None ikirenzeho ni ukwenda gusenyuka nyine uruhande rumwe, ariko inzira ihari pe, irahari, ni ukwikwiye Imana. Uko menya ko bashaka akazu nibura kariho umusenyi, kariho utuntu nyine gasa neza, karimo na sima. Ese ngo imvu y'ibyo ntange yagiteye n'umucanga w'umutuku, maze nubwo ndi abajura bagiye n'amakaro we. Baba we. Mwumva se, mubwire ngo mubwira se. Ubwo twaje. We, ni muze rwose, mani serebu. Sawa. Ah, boss. Ese shaka umuntu usinzira kuba. Wapi, ntabwo ndi gusinzira. Uri hehe? Uzabona uyu. Kare neza n'umuhindo. Hey! Ukomere nandiro. Ukomere muraho muraho. None se inzu se inzira hari mwa bana mwe rero, mwa basore mwiza mwe mufite n'ibitwe rero ndeba. Wowe se kubita abakiriya ntabwo byemewe. Wapi? Wowe tuvugane igiciro, amafaranga ahari. Amafaranga, inzu ni 100,000. Iyo nzu imeze neza kandi none. Noneho 100,000 kuko dukeneye inzu cyane. Cyangwa harimo 50, ayandi ni abanyagu. Yego. Sawa, ngo rero mba nkusunikira. Nomero yanjye 07815. Wayibonye? Nyine ngo nsunikire izo noti ubwo ngubwo. Zahageze. Urabona akamesaje kanyu. Reka dukomoze. Noneho ejo muzansanga aha ngaha byo kubereka inzu nyine ukuntu rwose mwibera. Ukwezi kwa nyuma rwose mu kwa 17 nzaba rwose n'ukwezi kubona. Ngo nimwigendesha kandi noti rero bariya bajama rero, umva yo ukuntu biteye, bampaye udufaranga tw'imice n'ikiza. None se urashaka kunyuma ya komisiyoneri? Wapirikwa. Nakumvise utangiye Wapira, kwiza. umva rero. Ntabwo wanyira. Reka nkwe 5 gusa kuko bampaye dukeya. 5 ni ukugenda ukikiza. Guhaye. Ni Nibura iyo 15 njye kwinywera kabiri. Umva, 15, ariko uwo mutwe wawe urimo iki? Urimo amazi. Barangira inzu. Umva ndagaza. Akwibuke n'ahantu iri mu mategeko bashobora kutayemera. Nyine se nawe, iriya nyine pasi twayirya ubu ntabwo nta mafaranga asubizwa. Bari bagukubita hari umwenge wose agaca amabyi. Niyo wananyara ntacyo waba. Ngo reka nkwereke. Gasunika ikintu none. Nawe ariko zigaye umende landlord. Nanayagukata nguciye nawe uririza komana we. Wamaze. Aho kwimugabo. Ngo nyine kagame zageze ziwakabonye. Abanza handike nomero 5 n'abandi. Zeru. 078 Ingo. 300 Ingo. 3502. Yego. Kohereze kwezinete nkumva. Gira vuba, gira vuba, gira vuba. Naka. Cyaka cyaje, cyaka cyaje. Gaje ariko gaje. Yaje katuyumvise katuyumvise. Dore ngiyi dore. Ako twagiye. Noneho rero kuno bijya kugenda bariya bire ejo tuzahurira aha ngaha. Nanjye ubu rero tugende kunywa kamwe kwande kwa Mucoma. Ah, twagiye tujye kwa za Foroza ahubwo. Twagiye sha, twagiye. Bagenda neza. Asiwe, nindi maze kuza sha. Umva, sinzi umuntu Agomba Hello. kwicara nawe babaca. Hello. Yego, urinde uturuka hehe? Si ubu umutekamitwe bo. Wapi, ngo ni ka kagabo wazanye wowe. Yewe. Kandi nari mvuye. Ngiye kwikubitira umwenge. Ni kakagabo. Yego, yego. Ese kwasinze basi ntabwo yabahera ubuntu. Umva, umva rata, umva rata, ndaje, ndaje. Iminota 2 rwose iyi ndaba nahageze rwose. Umva rero. Subira inyuma se. Sura inyuma tujya kureba rwose. Muraho, muraho. Ah, biraho, biraho, biraho. Singa abantu baboneka ni Bitugira ibyondo. Umwe mu isi. Oya, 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 landlord, landlord. Yaravuga byinshi. N'akavuyo gake. Rwose viye ndabona ari umuntu w'iniga, ariko nyine turaje rero tujye kureba yanyu. None se ahubwo mwana matora muzanye murahita muguma mu Wewe tuzazana amatora yo kuryamamo. Wapi? Noneho ari uko twashimye aho tuzaba tuzaba twashimye tubone Muze, kuryama. muze, muze. Tugende, Wait, wait, tugende, wait, wait. tugende. Twagiye abana, twagiye, ikindi twagiye, twagiye. Ah. Ubwo rero kandi boss, iyi niyo nzu rero. Iyi ni inzu wazanye kubamo. Iyi niyo nzu. Ati shaka ndebe ushaka kunyura. Dore iri ni idirishya sha. Aba bana Dore umuryango bahari. Rwose iyi ni inzu yo kubamo. Iyi niyo nzu rwose kandi niyo mfite ikibazo. Nyir'ibyondo ndakora neza. Inzu rwose ntabwo nayemera pe. Ase ubu twari iki kwemera? Iyi nzu ni mbi, reba, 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 reba. Noneho murebe imbere. Aha ni inyuma. Gapangu. Ngo murebe mo imbere. Aha ngaha kandi ikindi wibuke ko ariho heza. Uyu urebye inyuma ikibuno kiri hasi cy'inzu, ariko rero ntabwo mwabura ahantu mwikinga. Ahubwo rero jyana n'abasore bawe baze mucekinga inzu neza. Mubirebe rwose, reba rwose, reba, reba ubwire, reba ubwire, reba, murebe mumbwire rwose, murebe mumbwire. Mwihute. Murebe rwose mumbwire sha. Mwikoze, mwikoze. Ariko rero boss, nani rero ngira tungu ibi byanyu uko mbibona bifite akavuyo, ahubwo kuko ibi ngibi bigufashe byagukora bikoze n'ubu ndabona rese bakeya baragahambira. Amafaranga dore wowe ushyigikiza wowe wagiye n'agasuku bagiye yewe amafaranga yacu wowe. Mukomeje rwose kudushyigikira, sub mukomeza mushyireho, musharinge, like, comment kuri Rukara TV, ku buryo rwose mujye munatwandikira niba video yagushimije, ubwire ngo video yagushimishije. Ikindi noneho ubu ngubu turi no kuri Felix Show TV. None ubu ngubu bigiye kuzabona n'abari bose mujya mwumva nyine mu Rwanda bakomeye bose niho bagiye kujya bahurira. Ubwo rero inkunga yanyu turayikeneye, mukore subscribe mbere na mbere kugira ngo mukomeze mudushyigikire. Ciao, ciao.